dutatu harimo tangawize, indimu ndetse n'umunyu. Tugiye gukora umuti wacu rero ni uguhata tangawize nta kindi, tukayihata neza ukuraho ibishishwa byose, kuko itangawize noneho yo ni ukuyitondera kuko igiye mu kanwa wanayironze neza. Noneho ukayirapa neza, ngira ngo mwabonye morso nafashe ya tangawize ukuntu ingana. Hanyuma ufite morso nk'iriya ugahita ufata igice cy'akayiko cy'umunyu ukaba aricyo ukoresha. Hanyuma ku bijyanye n'indimu ufata igice cyose, igice kimwe cya kabiri cy'indimu, cyangwa ukaba wapima ku kayiko, ariko n'ubundi akenshi usanga bingana. Hanyuma rero umuti wacu ukawuvanga neza ku buryo wumva ko byivanze byose. Muraho neza, uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ukuntu wagira amenyo y'umweru. Umuti tugiye gukora ni umuti uramutse uwukoresheje neza watandukana n'ikibazo cy'amenyo y'umuhondo. Hanyuma rero ibikoresho tugiye gukoresha mu muti wacu, igikoresho cya mbere ni tangawizi. Tangawizi akamaro kayo ka mbere ni uko ikura imyanda iba yafashe mu menyo, umuti w'amenyo uba utabashije gukuramo. Ni ukuvuga ngo kuriya kuntu twiborosa, hari ukuntu twiborosa ugasanga twakoresheje wenda umuti w'amenyo uriya wa kizungu, ugasanga hari imyanda mu by'ukuri iba yasigayemo mu kanwa kacu. Ariko kubera yuko tangawizi yo ifite ukuntu ifite efficacité iri hejuru, ugasanga uyikoresheje yo wamaze kwiborosa yo ihite ikuramo ya myanda n'ubundi yari yasigayemo mu kanwa. Ni ukuvuga ngo umuti urimo tangawize ufasha ya myanda yasigaye mu kanwa kuba wayikuramo, kuko iriya myanda kenshi niyo usanga ivamo amabakteri, ugasanga amabakteri niyo atuma mu kanwa hagira ibibazo, niyo atuma mu kanwa usanga amashinya afite ibibazo, ugasanga mu kanwa hawe haragenda hahindura ibara utazi impamvu, kandi mu by'ukuri ni amabakteri abara yaraharenze agenda asigaramo ntagashiramo mu by'ukuri neza. Ako iyo ukoresheje uyu muti tugiye gukora, ya mabakteri yasigaye inyuma asa nkaho nyine ashizemo, kubera yuko harimo ibikoresho nka tangawize bigenda neza. Ntago bitangaze ntago ibabarira amabakteri, ntago yababarira pe. Niyo mpamvu rero biba byiza ko ukoresha uyu muti cyane cyane nk'iyo umaze nko koza amenyo. Hanyuma akandi kamaro ka tangawizi ni uko irinda kwangirika kw'ishinya. Kwangirika kw'ishinya buriya bishobora guterwa n'ibintu bitandukanye. Ushobora kwangiza ishinya yawe uri kwiborosa, ugasanga wahavushije wenda se ibisebe. Hari n'ukuntu umuntu aba afitemo amabakteri menshi mu kanwa, ugasanga ya mabakteri atangiye gutuma uzana udusebe ku ishinya tudafite ishingiro, tudafite impamvu. Sinzi nimba bijya bibabaho, ariko hari igihe umuntu agira gutya agashituka yagiye azana udusebe ku ishinya tudafite impamvu pe. Mu by'ukuri ni ama infection aba yafashe ishinya, ugasanga ishinya itangiye kuzana udusebe tudasobanutse. Rero nyine uburyo iyirinda kwangirikamo ni kwa kundi n'ubundi yirinda ya mabakteri atera twa dusebe. Utumaro rero ni utwo tubiri twa tangawize. Reka turebe ikindi gikoresho turi bukoreshe mu muti wacu gikurikiraho. Igikoresho gikurikiraho rero ni umunyu. Umunyu wo wica ndetse ukanarinda ya mabakteri. Umunyu nawo wica bakteri zo mu kanwa, niko kamaro navuga nyine kanini kawo, kuko buriya ubundi akenshi ubashije kuba ya mabakteri wayirinze. Mu by'ukuri wirinze aya mabakteri mu kanwa haba amabakteri pe menshi. Uramutse ubashije kuba wayirinze, ukaba ubasha kuba wayakuyemo, wahasukuye neza, mu by'ukuri nta kibazo cy'amenyo wagira, kubera yuko nta myanda yaba iri mu kanwa, kandi iriya myanda niyo ituma amenyo ahinduka umuhondo. Umunyu rero wica amabakteri. Ubwo iki ikindi dukoresha ni ikindi kijya gukurikiraho aricyo indimu. Indimu rero nayo igira aside y'indimu, iriya aside y'indimu yitwa citric acid, yoza amenyo akagarura umweru wayo. Ni ukuvuga ngo yo ni ukoza iri decolorant, bya bibara biba byarajeho
byabara biba byaraje kumenyo iyo ibikuraho. Citric acid akenshi ikunda gukuraho ibibara biba byaraje ahantu, cyane cyane nk'ibibara biba byaraje byijimye bikaba byaraje ahantu no kuru ubusanga nko ku ruhu ushobora kuba ufite ikibazo cy'uko wenda se ufite udukovu ku ruhu twatewe wenda n'ibiheri cyangwa se twatewe n'ikindi kintu cyacyo cyose wenda se ahantu waba waragize agasebe ugahita ufatirana iyo nkovu hakiri kare igihe yari yababaye umukara ukahita uyifatirana hakiri kare ukajya usigaho indimu mu by'ukuri ya nkovu igenda isa nkaho isibangana kubera iki iyo citric acid ikuraho ibintu by'ibibara biba byaraje ahantu kandi bidakwiye kuba bihari rero ni nk'uko no kumenyo ni kwikora ni nka kwa kundi ushobora kuba umaze iminsi urya indimu urya indimu cyane noneho ukazashiduka ukabona amenyo yawe nyine yabaye umweru ukibaza se ko kubera iki iyo ndya indimu amenyo aba umweru ni ukubera ya citric acid ibamo hanyuma rero akandi kamaro k'indimu ni uko n'ubundi iyo acide yica nayo amabakteri kugira ngo murabibona ko twakomeje tugaruka ku mabakteri buriya ni ikibazo gikomeye cyane kuko amabakteri uretse no kuba ahindura amenyo umuhondo amabakteri buriya yica n'amenyo ugasanga amenyo yaramunzwe ugasanga habaye umukara ugasanga haracukutse bikagera n'aho barinda bagukura iryinyo bikagera aho urwara iryinyo neza rikakujegeza ndimo rero nayo yica amabakteri ngira ngo mwabibonye rero ibikoresho turi bukenere ni ibyo ngibyo bitatu harimo tangawize indimu ndetse n'umunyu tugiye gukora umuti wacu rero ni uguhata tangawize nta kindi tukayihata neza ukuraho ibishishwa byose kuko itangawize noneho yo ni ukuyitondera kuko igiye mu kanwa wanayironze neza noneho ukayirapa neza ngira ngo mwabonye morso nafashe yatangawize ukuntu ingana hanyuma ufite morso nk'iriya ugahita ufata igice cy'akayiko cy'umunyu ukaba ari cyo ukoresha hanyuma ku bijyanye n'indimu ufata igice cyose igice kimwe cya kabiri cy'indimu cyangwa ukaba wapima ku kayiko ariko n'ubundi akenshi usanga bingana hanyuma rero umuti wacu ukawuvanga neza ku buryo wumva ko byose byivanze neza hanyuma rero nta kindi uhita ufata wa muti wacu ukawukoresha nk'umuti w'amenyo usanzwe ukiborosa bisanzwe murakoze rero ndabakunda cyane mugire ibihe byiza kandi mugire n'amenyo meza bye.